iyi radiyo mwumva ni radiyo urumuri, ijwi rya sosiyete sivile nyarwanda, ijwi rya buri munyarwanda. nusiba kumva radiyo urumuri uzabeshywa byinshi. Abanyarwandakazi, banyarwanda b'impunzi, namwe banyamakuru mwese ndabaramukije kandi mbifurije amahoro. Nimusomesha Aloyizi Uwasuhuza, umuyobozi n'umuhuza w'umushinga w'amahoro, ubumwe n'ubwiyunge nyakuri DVJP, ubwiyunge buyobowe n'amategeko n'ibiganiro bunyuze mu kuri, ubutabera n'imbabazi, umushinga wigenga utabogamiye kuri politiki y'amashyaka n'ubutegetsi, uharanira politiki mpuzabanyarwanda n'ubutabera mpuzanyungabana. Uwo mushinga ni umwe mu banyamuryango b'impuzamashyirahamwe ya sosiyete sivile nyarwanda CASCR nyiri iyi radiyo urumuri. Nishimiye kubakira muri iki kiganiro nahaye umutwe ugira uti nidutabaze abanyamakuru batabara impunzi z'abanyarwanda. Muri iki gihe kubera iterambere ry'isakazamakuru bigaragara ko abanyamakuru b'umwuga atari bo bonyine bagikora ako kazi, kuko hadutse ubundi buryo bwinshi bwo kumenyekanisha inkuru kuri interineti no ku mbuga nkoranyambaga. Ku birebana n'abanyarwanda b'impunzi nageneye iki kiganiro, tubona neza ko nabo bashinze ibisakazamakuru byinshi, yaba iby'abantu ku giti cyabo cyangwa iby'amashyirahamwe ya sosiyete sivili n'aya politiki ya opozisiyo atavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda. Ibyinshi muri ibyo bisakazamakuru bikora inyandiko n'ibiganiro birebana na politiki, nubwo bamwe mu babiyobora atari abanyepolitiki. Muri ibyo biganiro by'abanyarwanda b'impunzi hatumirwamo abantu benshi bakora ubusesenguzi cyangwa batanga ibitekerezo bya politiki bigamije kubafasha kuzagera ku mpinduka ya politiki bifuza, baharanira gutahuka mu gihugu cyabo, bityo bakava muri ubwo buhunzi. Nubwo ari byiza ko hariho ibyo bisakazamakuru byinshi bifasha abantu kumenya izo nkuru, dukunze ariko kubona bimwe muri byo bita umurongo w'itangazamakuru bikinjira mu buzima bwite bw'abantu bigamije guharabika no gusenyana. Ibyo bikorwa bikaba ari nabyo bitanya impunzi zikabura bwa bumwe zifuza. Kuri bamwe muri abo banyamakuru bagerageza gukora kinyamwuga, dukunze kubona batumira abantu bamwe ku ngingo zimwe ku maradiyo anyuranye no mu bihe bitandukanye. Impamvu yabyo irumvikana, kuko ayo maradiyo yose adakurikirwa n'abantu bamwe. Mu gihe impunzi zisaba abanyepolitiki ba opozisiyo kwishyira hamwe kugira ngo bazazifashe gutahuka, nanone usanga abo banyamakuru nabo badashobora kwihuza kugira ngo bahurize hamwe ibyo bitekerezo by'abanyepolitiki n'abandi banyarwanda batumira mu biganiro byabo. Niyo mpamvu muri uyu mushinga nemeza neza ko uko kwishyira hamwe kw'abanyamakuru kugira ngo bashyire hamwe ibitekerezo bya politiki binyuranye ari bwo buryo bwiza bwatuma abanyarwanda b'impunzi bava muri politiki ya opozisiyo ibatanya hagati yabo. Nibyo byatuma bashobora kuganira ku bibazo by'ubuhunzi, maze bakigira hamwe uko bazabisohokamo, uburyo bazabusohokamo batarinze gutegereza abanyepolitiki ba opozisiyo bananiwe gukora uwo murimo, kubera ko badahuje ideoloji politiki birumvikana.
abo banyepolitiki rero nta mushinga wa politiki bahuriyeho washobora guhuza impunzi. Ubwo buryo rero bwahuza ba bandi bakurikira ibyo biganiro by'abanyamakuru, kuko abayobozi b'ibyo binyamakuru baba bishyize hamwe. Bishyira hamwe kw'abanyamakuru hagamijwe gushaka ibisubizo ku bibazo by'ubuhunzi, ariko ntibyabuza ibinyamakuru byabo gukomeza gukora uko bisanzwe. Nanone ariko dukwiye kwemera ko ikinyamakuru kimwe kidashobora gukora impinduka cyonyine, kabone n'ubwo cyakurikirwa n'abanyarwanda bose. Impunzi z'abanyarwanda ziri mu kaga. Mu mwaka w'ibihumbi 2023 muri gahunda y'ubumwe bw'abanyarwanda, mu biganiro by'uyu mushinga nakoze kuri radiyo Urumuri, natangaje igitekerezo cyo gushyira hamwe impunzi, igitekerezo cyo gushyiraho umuryango w'ubumwe bw'impunzi kugira ngo uzazifashe gutahuka mu gihugu cyacu. Natabaje abanyamakuru mbasaba ko batangiza icyo gikorwa, kubera ko abanyepolitiki bo mu mashyirahamwe ari mu buhungiro bise amashyaka bananiye guhuza izo mpunzi. Nanone tariki ya 2 Ukwakira muri uyu mwaka w'ibihumbi 2025, ubwo nibutsaga ibyo biganiro natangajemo icyo gitekerezo, maze kubikusanyiriza hamwe, natanze ubutumwa ngira nti abanyarwanda b'impunzi bishyize hamwe, Imana yabasanga ibafasha guhunguka. Muri iyo nkomatanya biganiro nifuzaga ko abatarabyumvise byose basobanukirwa neza n'ubwo butumwa. Nasobanuye ko abanyamakuru bari mu mwanya mwiza wo guhuriza abanyarwanda b'impunzi muri uwo muryango umwe, kugira ngo bashyire hamwe ibitekerezo byabo hagamijwe gushaka ibisubizo ku mpamvu zateye ubwo buhunzi mu mateka yose y'u Rwanda, n'uburyo izo mpamvu zavanwaho maze ubuhunzi bukarangira burundu. Ndashimira abamfashije gutangaza icyo gitekerezo, nanone mbasaba gufatanya tugatabaza abo banyamakuru kugira ngo bahuze abanyarwanda b'impunzi mu biganiro bizabafasha gushakira hamwe umuti w'icyo kibazo cy'ubuhunzi. Kubera ko bamwe mu banyarwanda bongeye kunsaba kunonosora neza icyo gitekerezo, niyo mpamvu nigarutseho, ndetse mbaha n'urugero rw'abanyamakuru babiri nabo bemeza neza ko abanyarwanda b'impunzi bakwiye kwishyira hamwe batarinze gutegereza ko abanyepolitiki ba opozisiyo aribo bazabahuza. Nubwo batavuga uburyo bwakorwa, ariko abo banyamakuru birumvikana ko nabo bashyigikiye ko ubumwe bw'impunzi ari bwo buzazivana mu buhunzi, nk'uko ndivuga muri ibyo biganiro nakoze mu mwaka w'ibihumbi 2023, ndetse ntamerutse kubyibutsa nk'uko maze kubivuga. Tuzi neza ko ubusanzwe itangazamakuru ryigenga, kuko ritagomba kugira aho ribogamira muri politiki. Bikunze ndetse no kuvuga ko uretse n'inzego z'ubutegetsi nshingamategeko, inyubahirizaamategeko n'ubucamanza, mu gifaransa bita les pouvoirs législatifs, exécutifs et judiciaires, zirimo abanyepolitiki, itangazamakuru naryo ari urundi rwego rwa kane rw'abanyamakuru. Mu gifaransa bavuga ko ari quatrième pouvoir de la communication. Abo nabo rero, ndavuga abanyamakuru, bafite ubushobozi n'ububasha bemererwa n'amategeko n'umwuga wabo bwo kuba batumiza abantu bose, abari bo bose, kugira ngo baganire kuri icyo kibazo cy'ingorabahizi, kimwe n'ibindi byose bajya baganira nabo. Ni muri ubwo buryo bya bibazo by'amacakubiri bibuza abanyepolitiki n'impunzi kwishyira hamwe
bizabonera igisubizo, kuko ibyo biganiro bitazayoborwa na bamwe muri abo banyepolitiki nyine, kubera ko ibyo bapfa ari imyanya y'ubutegetsi. Aho ibyo biganiro bihuza impunzi bizaba bitandukaniye n'ibyo abanyamakuru basanzwe bakora batumiramo abo banyepolitiki, nuko noneho abo banyepolitiki batazaba baje kuganira kuri politiki y'amashyaka yabo. Nta mpamvu rero yagombye kuzatuma abo banyepolitiki b'impunzi bataza muri ibyo biganiro bishya, kuko ikibazo cy'ubuhunzi kireba impunzi zose, kandi n'ubundi bakaba basanzwe bitabira ubutumire bw'abo banyamakuru. Birumvikana. Ikindi kibazo cyaba kibonewe igisubizo ni ikihangana bamwe bita intambara hagati y'abanyepolitiki no hagati y'abayoboke b'amashyaka yabo bose bari muri opposition mu buhungiro, kuko aho kurwana n'ubuhunzi barimo kugira ngo babuvemo, usanga bashyamirana hagati yabo abarwanira ubutegetsi, nyamara nibagiwe ko nta gihugu bafite. Bibinyibutsa bya bihe by'intambara yo muri 1994 ubwo amashyaka ya politiki ya opposition yarwanyaga ubutegetsi nayo yageze aho ahangana ubwayo, agashyamirana, ndetse agashyamiranya abayoboke bayo, aho kubanza kwishyira hamwe ngo batsinde iyo ntambara maze babone uko bashyikirana n'abayiteje, bityo bavaneho impamvu zabateye gutera igihugu. Abanyarwanda b'impunzi rero muri iki gihe bari mu kaga, kuko badafite intwaro y'ubumwe, kandi ariyo bakeneye gukoresha kugira ngo impinduka bifuza bazayigereho. Niyo mpamvu nshyigikiye ko abanyarwanda b'impunzi dukwiye gutabaza abanyamakuru tubasaba kwishyira hamwe kugira ngo bategure ibyo biganiro, kuko ari byo bizavamo umushinga wa politiki uzaduhuza n'abanyarwanda bari mu gihugu cy'u Rwanda. Uwo muryango w'ubumwe bw'impunzi z'abanyarwanda uzaba ari uwa politiki ya opposition igamije gufata ubutegetsi, kuko impunzi zose zitari muri ya mashyirahamwe ya politiki yiswe amashyaka. Uwo muryango icyo uzaba ugamije ni ugutahuka kw'impunzi, impamvu zose zateye ubwo buhunzi zimaze kuvaho. Bimwe mu bibazo by'ingutu bitavugwaho rumwe n'impunzi natekerejeho ko byakwigwa mu nama z'uwo muryango n'ibi bikurikira. Hari n'ikibazo cyerekeranye n'intambara bamwe mu banyarwanda bashyigikira. Navuga nti niba intambara idashobora kuvanaho impamvu bitera ubuhunzi, izo mpamvu zavaho gute binyuze mu nzira z'amahoro? Ikibazo cya kabiri, nyuma yo kubona ko ingoma y'ubutegetsi bwa Repubulika itashoboye kuvanaho imwe mu mikorere mibi y'ingoma za cyami na gikoloni, indi ngoma y'ubutegetsi bubereye abanyarwanda yabigiye. Ni uruhe Rwanda twifuza mu by'ukuri? Ikibazo umuntu yavuga ni iki gikurikira: nyuma y'amahano menshi u Rwanda rwagushije, ubutabera bwigenga kandi kuri bose, ubumwe nyabwo ndetse n'ubwiyunge nyakuri bwagerwaho gute? Ahangaha natanga nk'urugero nk'ikibazo cy'imbabazi rusange abanyarwanda kutavugaho rumwe. Ikintu nacyo cyakugirwa ni urugero rw'ibitekerezo byakwigwa muri izo nama z'uwo muryango w'ubumwe bw'impunzi. Kugira ngo iki gitekerezo kirusheho kumvikana neza, ngiye kubagezaho ibyo numvise mu kindi kiganiro cyakozwe n'abanyamakuru babiri bisa neza n'ibyo mvuga muri ibi biganiro byanjye ku bumwe bw'impunzi. Mu gihe nari ndi gutekereza uburyo uwo muryango w'ubumwe bw'impunzi wazatangizwa, mu minsi ishize nabonye kuri YouTube ikiganiro cyitwa
intambara muri opozisiyo. Umunyamakuru Sinkangwa Ruterana Jean Luc yagiranye n'undi munyamakuru Ntunsuwimana Agnes cyahise kuri chaîne YouTube ya Radio Umurabyo TV tariki ya 13 z'ukwa 9 mu mwaka w'ibihumbi 2025. Muri icyo kiganiro byerekeye kwishyira hamwe kw'impunzi, Uwimana Agnes yagize ati: igihe cyose abanyepolitiki bo muri opozisiyo batarishyira hamwe ngo bafatanye n'abanyarwanda bari hanze bakeneye gutaha, bose gutaha kwabo biragoye. Navuga ko bigoye kugeza ubu, ariko mu gihe ziriya mpunzi z'abanyarwanda zizashaka kwishyira hamwe, abo banyepolitiki bazagwa mu kimwaro, bazagera igihe nabo bigaye. Umunyamakuru Sinkangwa Ruterana Jean Luc yaramubajije ati: izo mpunzi ubona ari iki gisabwa kugira ngo zishyire hamwe? Abo banyepolitiki babone ko zo zikize hamwe kandi aribo basabwa kugira ngo bishyire hamwe ngo baziyoboke. Ntunsuwimana Agnes yaramushubije agira ati: impunzi icyo zisabwa uyu munsi ni ukubanza kwiyambura uriya mwambaro wa opozisiyo y'ikinyoma, opozisiyo iri kubabeshya, iri kubacuruza mu nyungu z'abo banyepolitiki. Nibamara kwitandukanya n'iyo opozisiyo n'abanyepolitiki bavuga ko bayobora opozisiyo kandi ari politiki iri mu nyungu zabo, bo ubwabo bakishyira hamwe bakiganirira ku kibazo cyabo, bakagiha umurongo, bakanitoramo umuntu ugomba kubavugira, hanyuma bagashaka uburyo bwose bwo kuganira n'ishyaka riri ku butegetsi mu gihugu kugira ngo babone igisubizo cyo gutaha. Nibwo igisubizo nyakuri bazaba bakibonye cya burundu. Naho kurindira igihe abanyepolitiki bazagira igihe bishyira hamwe bakagira icyo bazabakorera, ntabwo bizashoboka, cyane ko bakweretse ko igihe badahuje ideoloji bidakunda. Umunyamakuru Sinkangwa Ruterana Jean Luc arongera ati: ariko wa mugani, abanyarwanda bakwiye gukomeza gusinzira no kuguma mu byo barimo, kuko abanyepolitiki banze kwishyira hamwe, ubona ntacyo bakora kugira ngo bishyire hamwe bareke abo banyepolitiki. Agnes Uwimana amusubiza agira ati: abaturage nibo ubwabo bahagurukira rimwe. Igihe bo ubwabo bazishyira hamwe bakamenya ikibazo bafite, niho ubwabo bazahagurukira rimwe, bakamenya uburyo baganira, bagafata umurongo umwe uzabafasha gutaha i Kigali. Bitari ibyo, nta munyepolitiki wo hanze aha ufite ideologie de la nation. Ngayo nguko ibyo abanyamakuru babiri bavuze baganiriye. Ndabona rero abanyamakuru Agnes na Jean Luc bakwiye gufatanya n'abandi banyamakuru guhuriza impunzi mu biganiro kugira ngo bashoshe iyo ntambara ya opozisiyo iri mu buhungiro. Aho ibyo biganiro byabera nibo bahagena. Mu rurimi rw'igifaransa baravuga ngo du choc des idées jaillit la lumière, bisobanuye ko ibitekerezo bihuye bigakocorana bibyara urumuri. Nk'uko navuze ntangira iki kiganiro, ndibutsa ko iki gitekerezo ari icy'umushinga w'amahoro, ubumwe n'ubwiyunge nyakuri VGP. Uyu mushinga ukaba ari umwe mu banyamuryango b'impuzamashyirahamwe ya sosiyete sivile nyarwanda CASCR nyiri Radio Urumuri. Uwo muryango mugari washinzwe tariki ya 10 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 2016. Mu cyerekezo cyawo ugamije guhuza imbaraga no gukorera hamwe kw'amashyirahamwe y'abanyarwanda atari ya politiki n'abandi bantu ku giti cyabo
barimo n'abanyamahanga. Wiyemeza kurengera uburenganzira bw'abaturage n'inyungu zabo, utanga ibisubizo ku bibazo birebana n'umubano, ubukungu, politiki n'umuco ku Rwanda. Iby'ibanze bikaba ibyo kurangiza ubuhunzi hagamijwe kugarura ubumwe n'amahoro mu gihugu. Iyo mpuzamashyirahamwe ifite intego yo korohereza abanyamuryango bayo mu kurangiza intego bahuriyeho. Ibyo bituma ibikorwa byabo bibarwa neza mu gihe cya ngombwa, bikanatanga icyizere mu buryo bwo gukora bwihuse no mu bufatanye hakoreshejwe ibiganiro bihoraho kandi binyuze mu kwizerana nk'abenegihugu. Muri ubwo buryo iyi mishinga iyoborwa neza mu nyungu za rubanda rwose. Umuryango CASCE urengera kandi uburenganzira bw'Abanyarwanda bwo kujya mu gihugu cyabo cy'u Rwanda, kugituramo no kugisohokamo igihe bashakiye. Reka nsubiremo iyi ngingo. Umuryango CASCE urengera kandi uburenganzira bw'Abanyarwanda bwo kujya mu gihugu cyabo cy'u Rwanda, kugituramo no kugisohokamo igihe bashakiye. Ibyo ni cyo cyerekezo n'intego z'uwo muryango. Mboneyeho rero umwanya wo kumenyekanisha iyo mpuzamashyirahamwe, mbwira abifuza gufatanya natwe ko bashobora gusaba kuba abanyamuryango. Dukeneye ndetse n'abandi banyamakuru kuri radiyo Urumuri. Mbaye mbashimiye cyane. Ibindi bitekerezo bya politiki birebana n'uburyo ubuhunzi bwarangira burundu nabitangaje mu gitabo nise Rwanda imperuka y'ubuhunzi, inkuru nziza y'ubwiyunge nyakuri, cyasohotse mu mwaka w'ibihumbi 2002 mu kwezi kwa Mutarama. Nakunze kukisakaza cyane, kukivuga mu biganiro byinshi nakoze kuri radiyo Urumuri. Nk'uko nkunze kubivuga rero mu bindi biganiro, ibibazo bidasanzwe bikemurwa n'umuti udasanzwe, kandi impinduka nziza ikorwa n'ibitekerezo bishya. iradiyo mwumva ni radiyo Urumuri, ijwi rya sosiyete sivile nyarwanda, ijwi rya buri munyarwanda. nusiba kumva radiyo Urumuri uzabeshywa byinshi. Banyarwandakazi, banyarwanda, bavandimwe, ndabaramukije kandi mbifurije amahoro. Nishimiye kubakira muri ikiganiro nahaye umutwe ugira uti abanyamakuru bafite ububasha bwo guhuza impunzi z'Abanyarwanda. Muri ikiganiro ngarutse gusobanura impamvu ngikomeza gusaba ko ibiganiro by'impunzi byayoborwa n'abanyamakuru. Nyuma yo gutangaza ikiganiro giheruka kuri iyi ngingo, ubwo nagiraga nti nidutabaze abanyamakuru batabara impunzi z'Abanyarwanda, bamwe mu bagikurikiye bansabye gusobanura impamvu z'iki gitekerezo, kandi nyamara rwose muri icyo kiganiro nagerageje kuzisobanura, ariko ngiye kuzinonosora. Muri icyo gitekerezo nasabye ko abanyamakuru bakwishyira hamwe maze bagafasha Abanyarwanda b'impunzi gutangiza ibiganiro hagati yabo. Umuryango w'ubumwe bw'impunzi isaba ko watangizwa ntabwo ari uw'amashyirahamwe yiswe amashyaka ya politiki akorera hanze y'u Rwanda, kuko impunzi zose zitari muri ayo mashyaka. Ntabwo kandi ari umuryango wo guhuza abanyepolitiki ba opozisiyo bari mu buhungiro cyangwa amashyaka yabo, nta nubwo ari uwo guhuza amashyirahamwe ya politiki n'aya sosiyete sivile. Kubera iyo mpamvu, uwo muryango rero ntukwiye kuyoborwa n'abanyepolitiki bo mu mashyirahamwe yiswe amashyaka. Iyo mpamvu kandi niyo yatumye ntanga igitekerezo cy'uko ibiganiro by'impunzi bikwiye kuyoborwa n'abanyamakuru bigenga bo muri sosiyete sivile. Ibi bihuye n'ibyo nakunze kwandika no kuvuga mu biganiro
ngira nti muri politiki sosiyete sivili yigenga niyo ikwiye kuba umuhuza w'abanyarwanda. Umuryango w'ubumwe bw'impunzi ntabwo kandi ari uwo guhuza abahutu, abatutsi n'abatwa bari hanze y'u Rwanda, kuko impunzi zose zitibonamo ayo ngirwamoko, cyane ko ayo ngirwamoko nyine yakoreshejwe mu gutanya abanyarwanda. Ntabwo rero ari umuryango wo kurengera abahutu, abatutsi cyangwa abatwa bari hanze y'igihugu nk'impunzi, cyangwa se kurengera abari mu gihugu kubera akarengane bakorerwa. Ntabwo umuryango ushingiye kuri ayo ngirwamoko ya politiki. Ntabwo rero uyu muryango ari kimwe n'indi miryango twakunze kumva irengera kandi ihuza bamwe basangiye ibyiswe ubwoko, ariko ikarenganya kandi igaheza abandi. Turabizi neza ko mu mateka y'igihugu cy'u Rwanda abategetsi bashingiye politiki yabo ku buhutu ari n'abayishingiye ku bututsi, bose ntibashoboye kurangiza ikibazo cy'ubuhunzi. Niyo mpamvu iyo politiki igomba guhinduka. Umuryango w'ubumwe bw'impunzi ntabwo kandi ari uwo guhuza abo banyarwanda kubera inkomoko zabo, nk'abakomoka mu majyaruguru, mu majyepfo cyangwa hagati y'u Rwanda, cyangwa se abahoze ari impunzi mbere ya 1994 n'abari mu gihugu mbere y'uwo mwaka n'ibindi. Inkotanyi za FPR zahurijwe n'uko abari muri uwo muryango benshi bari bahuriye ku bwoko bw'ubututsi, kandi zakoresheje akarengane k'abatutsi nyine mu gukora intambara mu Rwanda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Niyo mpamvu zitashoboye guhuza abanyarwanda no kurangiza ubuhunzi. Na n'ubu nyuma y'imyaka irenga 30 intambara ya 1994 irangiye, ako karengane abatutsi bakorewe na bamwe mu bahutu muri jenoside niko abategetsi bashingiraho politiki y'ubutegetsi bwabo. Kimwe n'uko abanyepolitiki b'ishyaka rya MDR Parmehutu n'irya MRND nabo bashingiye ubutegetsi bwabo ku karengane abahutu bakorewe n'ingoma y'ubwami mbere y'uko himikwa repubulika. Nyuma y'izo politiki zirengera bamwe mu banyarwanda zikarenganya abandi, dukeneye politiki irengera kandi ihuza abanyarwanda bose. Umuryango w'ubumwe bw'impunzi mparanira ko wajyaho ni umuryango wa politiki impuza abanyarwanda, yo guhuza impunzi hagati yazo no kuzihuza n'abanyarwanda bari mu Rwanda. Iyo politiki ntiyigeze ibaho mu mateka ya Repubulika. Ntabwo rero ari umuryango wa politiki igamije ubutegetsi bw'igihugu, ahubwo ni umuryango w'impunzi zose z'abanyarwanda, baba bari mu mashyaka ya politiki n'abatayarimo. Intego y'uwo muryango ni uguharanira uko impamvu zateye kandi zigitera ubuhunzi bwabo zavaho, kugira ngo zitahuke hashingiwe ku mategeko y'Imana n'amategeko mpuzamahanga arengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ni umuryango ugamije kurengera uburenganzira bw'umunyarwanda wese bwo kuba mu gihugu cye. Gutahuka kw'izo mpunzi rero ntibigombera imishyikirano ya politiki yo kugabana imyanya y'ubutegetsi, kuko atari bwo mbere ya na mbere zishaka. Impunzi ntizishaka mbere na mbere kujya mu butegetsi, ahubwo zishaka gutaha. Ikigomba gukorwa mu mwanya w'iyo mishyikirano ni ukuganira uburyo impamvu zose zateye ubuhunzi zivaho, bakabibonera ibisubizo. Niyo mpamvu abategetsi b'u Rwanda aribo bafite inshingano zo kuvanaho impamvu zose zateye kandi zigitera ubuhunzi, kugira ngo abanyarwanda b'impunzi bose batahe, kuko umunyarwanda wese afite uburenganzira ndakuka bwo kuba mu gihugu cye. Ariko byarabananiye. Ayo makosa abategetsi bakoze kuva kera kugeza ubu yo kudashobora guhuza abanyarwanda bose mu gihugu agomba gukosorwa byihutirwa. Kubera ko izo nshingano abategetsi b'u Rwanda batazubahirije, ni imwe mu mpamvu zatumye muri uyu mushinga DVJP ntanga igitekerezo cyo kuvanaho inzego za Repubulika uko twayihawe n'abakoloni, kugira ngo twubake bundi bushya iyo Repubulika mu buryo buberanye n'umuco nyarwanda. Kandi ibi ntibyashoboka abanyarwanda bose batari mu gihugu ngo babigiremo uruhare.
uyu muryango mparanira rero ni umuryango uzagendera ku mategeko n'amahame y'uburenganzira bwa muntu ugamije gukemura ibibazo by'ubuhunzi binyuze mu biganiro. Uwo muryango ntuzagira ibara rya politiki. Kuki abanyamakuru ari bo bakwiye kuba abahuza b'impunzi? Abanyamakuru nibo mbona bakwiye kuba abahuza b'impunzi kuko ari bo bafitiwe icyizere kubera impamvu zikurikira. Umwuga w'abanyamakuru ntugira umupaka. Abanyamakuru barigenga kuko bari muri sosiyete sivile, ntibakora politiki igamije ubutegetsi, bityo bakaba nta ruhande rwayo babogamiyeho. Abanyamakuru barengera kandi bavugira rubanda aho bari hose, ni ijisho rya rubanda. Abanyamakuru bafite ububasha bwo gutumiza no kubaza abanyarwanda b'impunzi icyo bashaka. No mu Gifaransa bavuga ko journalisme ari quatrième pouvoir. Nta rundi rwego rugomba kwivanga mu kazi kabo. Iyi crise ya politike impunzi zirimo irasaba ibisubizo bya politiki bidasanzwe. Nk'uko nkunze kubivuga mu bindi biganiro no mu nyandiko zinyuranye, uku kudohoka kw'abanyapolitiki kuragaragaza neza ko ari ngombwa guhindura uburyo bwo gukora politiki kubera ko bateshutse ku nshingano zabo, haba mu Rwanda haba no hanze yarwo, kuko batashoboye guhuza abanyarwanda mu gihugu cyabo. Ni ngombwa rero ko duhindura system politiki y'igihugu cy'u Rwanda n'amategeko y'icyo gihugu kugira ngo impunzi zitahe. Byakorwa gute? Ibyo byose nibyo bikwiye kuzaganirwaho muri uwo muryango w'ubumwe bw'impunzi. Ndarangiza mbifuriza umwaka mwiza w'ibihumbi 2026 muzawugiremo amahoro. Murakoze. iradiyo mwumva ni radiyo Urumuri, ijwi rya sosiyete sivile nyarwanda, ijwi rya buri munyarwanda. nusiba kumva radiyo Urumuri uzabeshywa byinshi.